Papa, ça va. Ariko agira ufata no kuri kaka kaburari ari buri kivura rwagi mpanze ukubisamo n'inzi na garaso umuhanga ararya kavana ibintu mu nzira wakomwe Kondeya mundeba mugashinyika ni mushinyike mwarogeje. Ntabwo natwereye yanjye se ntabwo natwereye ari imbumbe niko. Mwese muranseka mwumijwe niki. Ntabwo yanjye natwereye mwebwe mukodesha imyenda. Ubu mwashananishije imyenda mwarayiguze. Ahubwo se papa sava. Ese nacyo ufite ndimba. Kondeba nta biryo nabonye ngiye kamura ibyo se nabo ari biryo none se cyangwa ngo murase ariko se uwo Simon wari ukana hanyuma se urambwira ngo harimo ibiryo inyama ziri hehe ubuse aya magufa niyumbwira ndi burye aya magufa ariko se wakecetse kuko umuntu azajya aburana uburenganzira bw'umuryango we nurangiza nawe witere mu mata nk'isazi ibi ngibi uzi ko ari inyungu zacu aba bose barimo bararya imitsi yacu naho wowe nawe ni wowe uvuga mbere wacishije make abantu bakarya mu mutuzo n'umutekano ariko se ndacisha make ku buryo ubu ngubu aya magufa ariyo mwangeneye ngende nyakabwana se basi ngaho babwire bandemere buri wese agenda mpa wenda nanjye ariko mbona inyama ntabwo nagutwereye amafaranga yuzuye y'imbumbe munane mu muremere kandi mbatasetsa urakomeje shyiraho nyine urakomeje ndimba ndimba ngo ni umuntu wawe undi se wagatamiye ko shyiraho akira tukuremere wese urazana ayo magufare sinkayanga yabampaye ngo ni umutungo w'urugo mama sava nayo kanyu isigara mu rugo wawe ariko suri amakogashi kwanini niko papa sava ntabwo hano ari mu rugo iwanyu hariya wenda nimwazitindikiye mu nzu niko papa sava muziki ikinyabupfura cya ndimba ati kingana nk'isuku y'inkoko nkuko nigenda igatora wewe kirwa umpa ahubwo rya ahubwo wewe bakwiriye kukongera kuko ayacu twatwereye ni menshi cyakora mureke mbabwire ibi ni ugukabya ubu uyu mugabo n'umuduri yikoreye ubu ariko ndimbo ubwo uzashima ryari cyangwa uzanyura ryari musundwe biki ntiwumva ubu Simon urahangaha yaratwerereye Simon ubu yaratwerereye utangiye kuvuga none se aramutse ataratwerereye ntabwo yarira kuba yafite hanyuma se aba yafite ubu ni ubwisungane mu kurya ku buryo wazana imburuburu ahangaha imburuburu zikaza kurya ku yacurekurapapa sava sibyo nakubwiraga ubu reba kambe nteretse ahangaha izi si inyama sibyo nakubwiraga ni ingegera ziri ahangaha ubu hano hose ntabwo urabona zose atari wagize hanyuma se ko ari ibyo mvuga mukavuga ngo ndimbati ngo ndi umunyamafuti ngo ni njye uhorana amafuti ubizi inyama zose yagiye atsimba mu muceri yatwereye angahe ntako se urabishinzwe natwereye angahe urabishinzwe wowe reka rero nkubwire papa sava
Papa Sava sori misega hanga. Ndimba sibiryo washaka. Papa Sava sori misega. Beteta bajahe no burundi ndibara. Hanyuma yarangiza ikagira ijambo. Ngo musega nuvuga misega se ninga. Ziba nawe aho ngaho. Wowe se wowe watwereye amafaranga na nayange. Natwereye 2020 byose. Papa Sava urabizi ko ibyo twemeranyijwe mu nama. Narakubwiye ngo twemeranyirwa ko ayo umuntu atwereye. Hazaba harimo nayo gukonsoma. Mwerera 2020 nziko ndi bukonsome amafaranga 12,000 kuko nari kuzana na famiye. Urumva? Hanyuma se ubu ibi biryo uretse hari ya haruguru kwa mwamine. Iyi sana y'ibiryo igura ngaho. Ntabwo ari amafaranga 1,000. Oya barayizamuye imicyo. Hanyuma waba wenda wiyaruriye wagenda hano hejuru harubwo yarenga icyatanu. Hanyuma kubyerekeranye n'ibyo kunywa wewe. Oya ni muceceke. Kubyerekeranye mureke mbabarire. Utu turyo marigarita yariye. Wowe ko nta na 600 na ko 600 ni menshi. Nta miya yinarimo. Urumva? Nta miya yiniriwe. Urumva? Hanyuma inzoga nigeze mbona inzoga hano. Uretse udusiko udusikoro dutandatu twonyine na mwe aha ngaha. Ubu ngo ni twugiye kuvugiraho. Je suis un peu plus de temps. Inyama ntago izi mu ndemese munazibara ko nubundi mwana mwazifasha arizo muri bwirire papa zavana yakugunje izi mu ndemeye murazibara ko arizo mwana mwafasha arizo muri bwirire ari nko nyine ari uko mbivuze ngo mu ndemeye rya tubona amahoro ngaho rya papa sava abantu batagize ico batanga banzu basohore hano ariko se uje no kusimbura mu rugo rwanje bakureme inyama waziboye irya hanyuma bataratwereye bize kujyanwa nanjye nukuvuze ariko se wa mugabo wakubaca kwawe nako wowe urandisha kuzare kwa papa Sava wowe iyi karitsi uje mejo bundi uzu mubano ufitanye na papa Sava wowe kuburyo na nawe wagira ijambo hano papa Sava uranyambura ijambo uranje nakwambuye ijambo ariko nanjye ntago kwe kuri hanyuma uranyima ijambo gute ku ntwererano yanjye ku mafaranga yanjye naguhaye naya guhari imbumbe ataburane notation ariko buryo izi ngegera zose za Nsayimana zavuga ku ndi ndimba ngegera ne ahubwo ndabimenye uretse yo bitumeneka uretse yo bitumeneka agiye kubirya hanyuma nibyo twavuga ngewe umuntu zibaho nawe ariko nk'ubu nkarugaba aravuga okay dushira hagaragara buri wese yatwereye tubona ufite ijambo ariko kuba mwarakoze inama arya ngo muzajya mutwerera ngo muvugire ngo konsoma ubwo ibyo bintu tubifata bibe nk'umuco wacu buryo uzana ubusambo yabonye ducecetsa agira ngo ariko tujye ibyo bintu bibe umuco reka babwize ukuri tuzamuca mu biro muri uyu mutwe wagira ngo yaraye aguhaye ngo umucekere ariko urinda kunca mu biro kubera urinda kunca mu biro niko papa Sava udegidege utangiye kuvuga ngo azanca mu biro azanca mu birori kubera ko habaye njyewe ndaburana uburenganzira bw'umuryango wanjye ndetse n'uburenganzira bw'ibyo twavuze mu nama ibyo twemeje nama njyewe narayitabiriye ariko ndakubwira ibyavuye kubera ko badigidigi batanze 10,000 atanze 20,000 rugaba atanze 15,000 nanaka afite ijambo ni ibintu badukanye bavanga byinda itakwiye kumva ukwiye kumva umuntu ngo yatwereye akandika liste ngo mbahaye bitanu ngo nzakumusoma bidasoma dore baraza bagafata icyese hanyuma akavuga ngo njye natwereye 20,000 ngo nanywa ngo primus cyangwa 12 ibyo ni ibintu dukwiye kwimakaza yarangiza yarangiza ngo arengere inyungu z'umuryango narengere inyungu y'umuryango uyu mugore wawe reka mbasabe ijambo twe kugumya no muri izi ntonganya hatagira n'abantu badusanga hanga ndimba ati ibiryo wabibonye abo wabyatse wabibatse nagira ngo nanzure nkubwira ko iyo mico si yacu iyo mico kuvuga ngo watwerereye ngo bitanu ngo ndakonsoma bitatu ngo ibyanyu ni bibiri ngo ndagira ntego kimwe n'iki
tuza urya ibiryo byawe nta kibazo ureke natwe tunywa icyo tunywa ugira icyarya natwe twari tukirya arye ariko umenya ko ibyo tukabishyigikiye niwongere iyo niyo puwe yanyu ndakubwiza ukuri izina ry'Imana icyo mura byose ariko rero nawe ntunzi ibye ibyo mvuga ndaburana uburenganzira wakumvise ndaburana uburenganzira wakumvise ariko uzabugire wendi wawe ariko twese hanyuma hanatanze amafaranga nceceke ngihorere ndimba uracyatera induru nawe ntabwo ari ugutera induru nge nakubwiye ngo usore bansaba Imana bangaba batageze cyo batanga usore barugaba bariya barugaba bagiye batwerera urafurafu wagize ngo nge natwama uretse kundushinda kundusha amafaranga kandi yonda ntabwo ari undusha amafaranga yonda ni ya mibe n'inzoka amafaranga se natwere noneho natwere angana na yawe se papa savana ntabwo nasuzugurirwe wawe nge naratanze amafaranga aruta yawe nge mfite igitekerezo yego kumvikane rwose ndimbati baguhaye umwanya ngo urya shishikara urye natwe turya abakeneye umwanya wo gufungura kurya kandi marigari komera kuko gukomereka bigira igipfuko reka nkubwire amenya abantu igihe kirekire n'ururimi nta gihe amenya atarumu ururimi ariko biranga bikabana ubwo nawe uravuze Ngaho bon appétit basi. Aba wumva udakeneye iruhande rwawe mugomba kubana. Basi n'ubabarema. Basi n'ubisigazana. Gene arona n'ubusaba Imana aracyaburana. Ako ndembuzi. Ko wajyange iyo nda yawe yasumbye amaboko. Wimbuza appétit, wimbuza appétit. Ngiye ndagusohora hano kandi ndagusohora usuzugura. Ariko mwamwemereye kwarya reka rye. Ariko nacishije mati. Injira mu nzu ndebere muri ya briefcase yanjye. Unzane mama franga 2020 ariko nacishije mama papa nacishije mama ubifata usoke nushako nabyo nushako bijyana nacishije mama nacishije mama ariko gatinyuka ngo ngwe ngo ubucupa butandatu niturarangiza kunywa abantu baracyanga niturarangiza kurya abantu baracyarya ariko uri kuba kwimakaza imicaho ngaho yahubwiye nagirango ngubwire ibi bintu cyo kugezwa hano buryo ukamvangira ntabwo nshobora kubyere ibiryo ariko abinyuma baracyase mwe mwebwe mwacetse papa sava ko ari we nyiruru papa sava naguye kawo tubyanzure noneho tugira imico myiza twimakaza n'imibi dukuramo n'uwo muco wo kubara y'ibyo watwerereye kuva uyu munsi mu mudugudu wacu urabyemeye naguye kawo ngaho tereka ibiryo byawe ariko nacishije make bon appétit mama sava garuka none nansaba imana ariko ibyo ubonye nyine ubwo nawe nyine ariko nacishije make nawe narehwa ndana ndimo urumuna wandemba gabanye umuntu nawe reka tubarabire twimwe